mureke no mu gihe bigaragara ko bikomeye duhamye ko Yesu wacu ashoboye no mu gihe amahanga mureke duhamye ko Yesu wacu ashoboye no mu gihe ntanzira mureke duhamye ko Yesu wacu ashoboye kuba atarashobora ibyawe si uko adashoboye nasomye ijambo rya ngo byerekaga bifite igihe byategekewe ntibizatinda kukigeraho kandi naho byatinda bitegereze kuza bizaza ntibizahera yemwe bantu mwiringiye Imana yemwe mana umwayizeye yambwiye ngo nze nkubwire ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe hari byagutegaga iminsi harimo ibyagukwenaga hari ibintu byari bikuzengurutse bikubaza ngo Imana yawe iri hehe ariko yambwiye ngo zombwiye ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe ndabashoje mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha reka dushimire Imana kandi duhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ryayo n'ubuntu tugiriwe n'umugisha ukomeye Imana ibiduhaye kandi namwe reka tubashimire njya mbabwira ko mudahari tutahagarara ahangaha tuza hano kubera ko murahangara rero Imana nishimwe itwongeye uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ryo reka dusenge maze dusaba Imana ibane natwe Imana turagushimiye kuri Imana nziza uri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye reka tugushimire uburinzi bwawe bwatubaye mu byose bitambutse maze tugushimire no mwanya mwiza udahe kuganira ijambo ryawe ngaho nyemerera mwuka wera dushyigikire ntabari twebwe aho gukora icyo wagambiriye abagiye kwakira ijambo ryawe nawe rigira icyo rikora muri bo kandi rihindure byinshi ku buzima bwabo tubisabye twize mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha reka dusome igitabo cy'abacamanza ibice bitandatu abacamanza ibice bitandatu turahera ku murongo wa 30 geze ku murongo wa 31 hari ijambo rivuga ngo nuko abo muri uwo mudugudu babwira Yowasi bati sohora umuhungu wawe apfe kuko yasandaje igicaniro cya bari agatemashera yari hafi yacyo Yowasi asubiza abamuhagurukiye bose ati murashaka kuburanira bari cyangwa murashaka umukiza ati ushaka kumuburanira bamwice hakiri kare niba ari Imana niyiburanire kuko basandaje igicaniro cyayo Imana ishimwe cyane ndagira ngo tuganire ijambo Imana yanshyize ku mutima ijambo rivuga ngo iyo wiringiye igiye kwiburanira ku buzima bwawe iyo wiringiye igiye kwiburanira ku buzima bwawe mbibutse ko hari ibihe bimwe na bimwe umuntu ajya ageramo abatazi Imana n'abatayisenga bakamutega iminsi bakamutega ibihe bamubwira ngo ngaho Imana wasenze nigutabare Imana wasenze nigukure muri aka kaga bakavuga ibintu bitandukanye kubera ibihugezemo hari umuntu umwe twigeze tuganira yari afite ikibazo cy'idene ry'inzu nyiraya akamubwira atari ko Imana uhora usenga wayibwiyika kwishyurira amafaranga y'inzu kumbwira kuyikorera kumbwira kuyisenga kumbwira ko ari Imana ishobora byose ese mu byishoboye ni harimo kuba yaguhaye amafaranga y'inzu yanjye urumva uyu muntu bamusuzuguraga bamutegaga iminsi bamufatanyije n'Imana ye urumva umuntu uhangara kuvuga ngo Imana uje utubwira Imana uje uvuga kwikora ese byayinaniye gukora ariko hari amakuru ngufitiye birashoboka ko ari umuntu umwe cyangwa ari abantu babiri Imana yantumyeho ngo mbazanire buno butumwa ariko icyo nzi cyo ni kimwe mpamya ntashidikanya nuko nta jambo ry'Imana rijya rimanukira ubusa Bibiliya ivuga nk'uko imvura na shelegi imanuka bigatosa ubutaka ubutaka bukameza imyaka ngo niko ijambo ry'Imana rizamanuka ntirisubire yawe ahubwo rizamanuka rikora icyo Imana yaritumye birashoboka ko nawe ibihurimo ari nk'ibyo ngibyo uwo muntu wampaye ubuhamya yararimo Imana yawe iri he Imana usenga iri hehe muri make bakeneye kuyibona bitewe n'ibyo yakoze
yarambwiye ati niba hari ikintu cyambabaje kuba nari mfite idene byari bimbabaje ariko niba hari ikintu cyatumye mbabara nukongeraho ijambo rivuga ngo yamana ujye utubwira yamana usenga mu byishoboye ni harimo kunyishyura amafaranga y'inzu yanjye undimo ngo amubwira ijambo ryuzuye umubabaro aravuga ngo imana nsenga no mu byishoboye harimo kumpa amafaranga y'inzu yawe nkayaguha aramubwira ngo usibye nibyo mu byishoboye harimo no kungura mu bukodi kama inzu yanjye nabyira bishoboye bereta nubwo yabitarabikora kubera ko ikorera mu gihe cyayo si uko itabishoboye iyi itarakora kubera ko igihe cyayo kitaragera abadufataho ijambo badufataho ijambo bakavuga ibyo bashatse kubera ko igihe cyo gukora kw'Imana kitarasohora ku buzima bwawe ariko kuba kitarasohora si ikimenyetso cy'uko idashoboye si ikimenyetso cy'uko byayinaniye hoya mbibutse ngo umunsi umwe Yesu ari kumwe n'abigishwa be ngo bahura n'umuntu wavutse ari impumyi abigishwa batese n'icyaha yakoze cyangwa n'ababyeyi ngo Yesu arababwira ngo ariwe nta cyaha yakoze n'ababyeyi ntacyo bakoze ahubwo byabereho kugira ngo imirimo y'Uwiteka izerekanirwe muri we uyu nguyu Gideyoni Imana ijya kumuhamagara yamuhamagaye imusanze munsi y'igiti arimo asekura ingano ashaka kuzihisha abanzi babo iramuhamagara yabwaye Gideyoni wa munyemba imubwira ibintu byinshi ugira n'ubutwari ati bishoboka gute ko ndi umuhererezi wacu atangira kugaragaza impamvu adakwiye kumunyembara ko hari hari bakuru be kandi wari mutoya ariko ndashimira Imana muri byavuze ngo ntabwo ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye iguhamagara udashoboye ikagushoboza ihamagara utazi ikaguha kumenya ihamagara utarizi ikakwigisha kandi kwigisha ibijyanye n'ibyiza gukoresha ikwigisha ibijyanye n'ibyiza gukeneramo Gideyoni mbere yuko yinjira mu muhamagaro hari byo yagomba gukora ngo aragenda asenya ikigirwamana kandi ngo abikora nijoro nk'uko Imana yabimubwiye yemwe bantu mwiringiye Imana yemwe mana umwayizeye yambwiye ngo nze nkubwire ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe hari ibyagutegaga iminsi harimo ibyagukwenaga hari ibintu byari bikuzengurutse bikubaza ngo Imana yawe iri hehe ariko yambwiye ngo nzamubwire ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe mu gitondo cya kare ngo abanyamudugudu baza kumenya amakuru y'uko ari Gideyoni wo kwayo wasi washenye ibigirwamana washenye imana zabo ngo bahamagara se Yowasi uravuga ati amakuru twamenye ni umuhungu wawe washenye ibigirwamana none muzane tumwice gahunda ni ukumwica Yowasi ngo arabasa atese murashaka kuburanira Bali cyangwa murashaka kuburanira Shera niba koko izo muburanira ari imana zaje ubwazo zikiburanira Ningahora akababwira ati Imana zanyu niba ari Imana koko nizize ziburanire kuko iyacu nta wujye uyiburanira haleluya nta wujye yiwe Imana yacu iriburanira ntigikenera abavoka ntigikenera oya ntigikenera abanyamategeko yubwa irihagije yubwa mu mana bwa ntigikenera abayifasha ntigikenera abasupport ntigikenera abatanga buhamya yubwa irihagije iyivuze biraba yategeka bigakomera harimo ati imana zanyu niba ari imana kwiyacu itagiburanirwa kwiyacu ari imana yiburanira niba ko kwizari zaje ubwazo zikiburanira naje kukubwira ngo iyo wiringiye iyo wakurikiye ije kwiburanira ku buzima bwawe hari byari bikugose hari ibintu byari bikuzengurutse bikubaza ngo imana yawe iri hehe ubwo buzima twabunyuzemo abantu batubaza ngo iyo dusenga iri hehe kandi koko hari aho wagera wayishaka ukayibura hari aho ugera wayishaka ukayibura neza neza ariko kuba utayibona si uko idahari iziyerekana mu gihe cyayo iyo bugeze bango nigira imbere sinyibona nasubira inyuma nkayibura
iburyo nibumoso iranyija kugira ngo nayibona arabanga ari kwizinzira nyuramo nimara kungerageza nzaba umeze nk'izahabu haraho tugira tukayishaka tukayibura inshuti zikadutega imisi tukayishaka tukayibura ariko ndashimira Imana iyo hageze irigaragaza kandi yigaragaza nk'intwari ku rugamba yigaragaza nk'inyembaraga yigaragaza kandi yigaragaye ibindi byose biraceceka yewe muntu warugeze mu gihe bakubaza ngo Imana yawe ihe kubera ibihuhagazemo kandi ukabazwa n'abapagani n'abatazi Imana bakwishima hejuru Imana yakomye ngo nze nkubwire ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe Yesu ngo ajya kuzura Lazaro ageze icyambere bamubwira ngo waratinze iyo uzakare ubusuje kumara iki niko mubwira ati se icyo twari tugukeneye cyararangiye twari dukeneye kukiza Lazaro yarapfuye amaze iminsi ine arananuka Yesu ngo arababwira ngo nimunyerekaho mwamushyize ati aranuka witoruhiriza ubusa Yesu ngo akomeza kwensista ubundi cyarije Yesu ngo yarebye mu mitima yabona batamwizeye barabanaga bari inshuti bari baziranye mureke no mu gihe bigaragara ko bikomeye duhamye ko Yesu wacu ashoboye no mu gihe amahanga mureke duhamye ko Yesu wacu ashoboye no mu gihe ntanzira mureke duhamye ko Yesu wacu ashoboye kuba atarashobora ibyawe si uko adashoboye nasomye ijambo ryabangwa ibyerekaga bifite igihe byategekewe ntibizatinda kukigeraho kandi naho byatinda bitegereze kuza bizaza ntibizahera ngo bamujyana aho Lazaro yarari ngo bagezeyo hari isengesho yasenze harwa ngo data ndabizi kusanzwe unyumva ntabwo ari ubwa mbere unyumvishe ndabizi kusanzwe unyumva ariko noneho uyu munsi aya masaha nyumva kubwa abantu bangose kugira ngo bamenye kandi bizere ko ari wowe wantumye muri make yaba ati wigirira gira abantu bangose Imana ije kwiburanira kubwa abantu bari baguteza amaso kubwa babona ntago iri bwemere korwa n'isoni yabwiye ngo nze gutangaze ngo wowe wayiringiye ukayizera ije kwiburanira ku buzima bwawe ngo kubwa abantu bangose girira izina ryawe kugira ngo bongere kandi bizere ko ari wowe wantumye hari ibintu Imana igiye kora kugira ngo n'abatayizeraga bayizere mu bintu bituma Imana ikora ibitangaza ni ukugira ngo n'abatizera bizere aravuga ngo nugirira ikintu ahubwo kubwa abantu bangose bateze kureba nkorwa n'isoni biteze kuntera amabuye babonyera zaratazutse abazi ko nje kubashinyagurira ubwo bari bazi ko Yesu akiza ariko ntibari bazi ko Yesu azura abantu bapfuye ariko ndashima Yesu ntago ari Imana ishobora bikeya kuva mu itangiro kugira mu byahishu haze ngo ni Imana ishobora byose ibyo abantu bari bazi ko adashoboye ibyo babonaga bitazakunda aje kubishobora bamenye ko ari Imana ishobora byose aravuga ngo hagararana nanjye ugirira izina ryawe kugira ngo bano bantu bizere ko ari we wantumye Yesu ahamagara Lazaro Lazaro asohoka mu gituro Lazaro abaho asubira n'ubuzima yo wasabwira abamuhagurukira atahubwo niba mushaka kuburanira bari cyangwa shere babici niba ari Imana yaje kwiburanira murayiburanira kubera iki yaje kwiburanira Imana yacu ntago bayiburanira hari warimbye ngo ntago yashyizweho n'amatora ngo wenda tugire ubwoba yuko manda yayo izarangira idashohoje icyo yavuze haleluya iyacu ntago ari Imana y'ibihe ntago ari Imana y'amezi gusa ntago ari Imana y'imyaka gusa burya abantu bagira ibihe abantu bagira amezi abantu bagira imyaka bagahitinga bakamenyekana bagakora iby'ubutwari hajya hagera iyo minsi ikarangira ariko Imana twiringiye ntabwo ari Imana y'iminsi ni Imana y'iteka ryose ntabwo ari Imana igira manda ngo bavuge ngo manda yayo oya oya
yahozeho kandi uko yahoze cyane uyu munsi nikwiri ngo nayo ubwayo yisanzeho iyo ngiyonje kukubwira ngo yanumye ngo nze nkubwire ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe kuko wayiringi ukayizera ije kwiburanira kandi ije kwigaragaza ije gukora ikinyuranyo aravuga ngo abo bashaka kuburanira ba nibabice niba ari imana nizo yiburanire niba ari imana abaguhaga iminsi abagutegaga iminsi bavuga ngo urabigenza gute urava muri iki kibazo gute hari igihe umuntu agera mu kaga abataka arimo bati nimwirwa mugenda se ngo mwagiye gusenga Imana ijya yemera ko bibaho ijya yemera ko ayo magambo bayavuga Imana igi byemera kugira ngo ejo nibikora amagambo y'abana azaceceke hazamuka ishimwe ry'Imana reka nguhire itangazo reka nguhiye inkuru reka nguhe buno butumwa reka nkubwire ngo iyo wiringiye iyo wasenze ukayizera yambwiye ngo nze nkubwire ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe waba ufite urubanza Ni Imana iburana kandi gatsinda. Ni Imana itagineshwa. Hari umuntu byaze ngo mu ntambara zose yarwanye nta nimwe yigeze itsindwa. Kubwo abantu bakugose ije kwiburanira. Kubwo abaguhaye iminsi ije kwiburanira. Kubwo baguteza iminsi ije kwiburanira. Yambwiye ngo ko wayiringi ukayizera ije kwiburanira ku buzima bwawe. Kandi insinzi ni iyayo. Bibutse ku Imana ikina finale Imana ntigiza mu majonjora Imana ikina finale Tekabwire ngo ije kwibaranira ku buzima bwawe kwa yiringi ukayizera ije kwibaranira ku buzima sinzi ikibazo uhagazemo ntago nzi ntambara uri kurwana sinzi ibihuhagazemo kuko ibyo uhagazemo si byo mpagazemo ariko abwo ngo ibyo uhagazemo ibyo byose Imana ije kwibaranira ku buzima bwawe reka dusenge Imana dushimire Imana yuko ije kwibaranira ku buzima bwacu Nigeze nyibona yiburanira nigeze nyibona yabwiye Dawidi ngo nzigwatiriza ko nzakugirira neza ndashimira Imana ijya yigwatiriza ku bwacu kugira ngo dutabarwe we mubyeyi unteza amatwi we mugabo unteza amatwi musore nawe mukobwa unteza amatwi sinzi ibihuhagazemo sinzi ibyari bikuzengurutse sinzi abagukwena guko bameze ariko yambwiye ngo nze nkubwire ngo ije kwiburanira ku buzima bwawe hari byakuburanyaga harabakugishaga impaka ariko yambwiye uzabwiye ngo ije kwibaranira ku buzima kuko wahiringi ukayizera imana y'ibihe n'amateka imana yo kwizerwa kandi imana yo kwiringirwa ndasenze kubwa ijambo ryawe hari ababyeyi banteza amatwi babonaga bari mu bihe bigoranye babonaga bagoswe n'imisozi babonaga nta nzira ihari hari abagabo bari bamerewe gutyo hari abakobwa hari abasore bakobwa ariko wambwiye ngo nzi mbabwire ngo uje kwiburana ko bakwiringiye bakakwizera ndagushimiye ko hari amashimwe azava muri iri jambo hari amashimwe azava muri buno butumwa hari abazashima ko wababuraniye kuko waravuze ngo ubinyuma y'ijambo rya kugira ngo risohoze riherekeze rikora icyo waritumye bimenyekane kuri Imana irindi jambo yavuze ikarisohoza ndagushimiye ko ubyumvishe kandi kubasha gukora iruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira kuko imbaraga zawe zidukoreramo mu izina rya Yesu Kristo amen